wala tajassasu muramenye nimugaperereze gutohoza makuru no guperereza biratandukanye ya hadithi twa tumaze gusoma imwe imana tugire ati man ra'a minkum munkaran uzabona ikibi ntabwo ari kujya kugishakisha ahubwo yageze ku rwego rw'uko kigaragaje akoze iki arakibonye ibi ni byo hadithi imwe imana tugire ra'a ukoresheje amaso yawe urakibonye kiba urashaka gukora iki kugihinduza nturakibona aho urasabwa gukora iki nukibwirwa urajya gutohoza ariko wirinde guperereza kubera yuko gutohoza no guperereza biratandukanye njyewe baraje barambwiye ngo gahunda zimeze gutya zimeze gutya zimeze gutya hanyuma hari ukujya gutohoza ibi bintu byakozwe nande wowe mbere na mbere unzaniye amakuru byakozwe n'umuntu witwa fulani uzi inshuti z'uwo fulani ukaba wamwegera wabegera ukabwira uti eba numvishe yuko mugenzi wacu amaze iminsi akora ibi n'ibi ibi n'ibi ese nta kuntu twamubuza ukaba wamakuraho amakuru hari ibyitwa guperereza sasa nukujya gushakisha nibyo abantu baguhishe kujya gushakisha nibyo abantu bakoze iki baguhishe iyi ikaba na dalili ikomeye cyane ku bantu birirwa mu matelefone y'abandi baba ari abashakanye bari kujya gushakishamo amakuru atabareba n'umugore arirwa na telefone y'umugabo we umunsi wose ngo ari kureba bari kumwandikira n'umugabo arirwa na telefone y'umugabo we umunsi wose ari kureba abari kumwandikira iryo ni ishyano rikomeye cyane bityo rero guperereza ni ukujya gushakisha unacukumbura ibyo abantu baguhishe hanyuma ibyakwizaniye ibyo ngibyo byo kubishakaho amakuru ibitigeze bikwizanira ibitigeze ubibwirwa cyangwa se ubibone urajya kubishakisha no kubicukumbura buri guperereza ariko hari ibyaje bikugeraho bikugwaho ibyo nibyo uri bujye gukora iki gutohoza ndakeka aha ngaha tumenye itandukaniro iri hagati yo gutohoza ikintu ndetse no kujya guperereza no kujya gushakisha amakuru mu buryo budasobanutse butanumvikana ndakeka aha ngaha byumvikana bityo rero abantu birinde kujya gucukumbura mu makuru y'abandi birinde kujya kwinjira mu mabanga y'abandi batigeze bayahabwaho amakuru ayo ari yo yose wallahu a'lam.